Yesu ashimwe cyane nshuti kandi bavandimwe mudukurikiye kuri iyi channel ku Kwizera Yesu TV. Ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amazina yanjye ni Pastor Ngoboka Didas. Subwa mbere tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ntari mushyashya kuri iyi channel. Reka dusenge dutangire ijambo ry'Imana. Mana yacu ise umwami wacu Yesu Kristo, ndagushimiye mwami kubw'uyu mwanya umpaye amahirwe yo kugabura ijambo ryawe. Uhu umugisha abankurikiye bose, abari hafi n'abari kure, ubagirire neza Mana. Nshiye bugufi nyagasani, mvuga akanwa kaba kanjye ariko ijambo ribi ryawe. Unsigire kuvuga ubutumwa bwiza, n'abankurikiye ubasigire kumva ijambo ryawe. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana rivuga ngo ingororano z'umuntu uca bugufi. Ingororano Imana ihereza umuntu uca bugufi. Reka dusome icyanditswe kiri mu migani ibice 22, umurongo waho wa 4. Imigani 22, umurongo waho wa 4. Bibiliya ivuze ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Ibintu bitatu: uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Izi ni ingororano eshatu Imana ihereza umuntu uca bugufi. Iyo ubayeho ubuzima buca bugufi, ikinyuranyo cyo guca bugufi ni ukugira ubwibone. Iyo usomye muri Bibiliya yose usanga harimo abagabo baciye bugufi cyane, Imana irabazamura. Hakaba n'abandi bagize ubwibone, Imana irabamanura. Bibiliya ivuga muri Matayo ngo uwicisha bugufi azazamurwa, ariko uwizamura azacishwa bugufi. Urahitamo rero kwizamura ukazacishwa bugufi, cyangwa se guca bugufi Imana ikakuzamura mu gihe gikwiriye. Ndagira ngo rero mbabwireho ingororano. Iyo umuntu abayeho ubuzima buca bugufi bigenda biti. Hari ikintu Bibiliya ibitubwiyeho ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka. Ingororano ya mbere ngo ni ubukire, gukira, gutera imbere, kuva ku rwego ukajya ku rundi. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Imigani 10 umurongo waho wa 22 ngo umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire, ngo kandi nta mubabaro yongeraho. Umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire kandi nta mubabaro yongeraho. Iyo umuntu aciye bugufi, Imana ishyira umugisha ku buzima bwe. Kandi umugisha uri ku buzima bwawe ni cya gihe ubona umuntu agenda ava ku rwego ajya ku rundi, ava ku rwego ajya ku rundi. Buriya ikintu kizakwereka ko umuntu umugisha w'Imana uri ku buzima bwe ni uko agenda ava kuri esikariye yo hasi yigira kuri esikariye yo hejuru, buhoro buhoro, buhoro buhoro, buhoro buhoro. Bishobora kutihuta cyane, bishobora kutirukanka cyane, ariko iyo umugisha w'Imana uri ku buzima bwawe. Mu gitabo cy'itangiriro ibice 26 umurongo waho wa 12 n'uwa 13 gukomeza, Bibiliya ivuga ngo Isaka abiba muri icyo gihugu, ngo Uwiteka amuha umugisha, ngo uwo mugabo aba umukire, agenda arushaho kugeza aho yabereye umukire cyane. Rero no gukira no gutera imbere ni step by step, ni gahoro gahoro. Isaka Imana imaze gushyira umugisha ku buzima bwe, ngo yatangiye ari umukire, ngo agenda arushaho kugeza aho yabereye umuherwe, arakomera atera imbere. Rero iyo uca bugufi ugakora cyane, ugasenga Imana,
ukiringira Imana. Bible ivuga mu gutegeka kwa kabiri 28 ngo niduhe imbaraga zituma turonka ubutunzi. Gutera imbere k'umuntu biri mu maboko y'Imana. Iyo uri umuntu uca bugufi ugasenga Imana, ukiringira Imana, iguteza imbere, iguhindurira imibereho, iguhindurira ubuzima. Niyo mpamvu Bibiliya itubwiye mu migani 10:22 ngo umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire, ngo kandi nta mubabaro yongeraho. Satani atanga ibintu ariko akongeraho umubabaro. Yego, Satani ashobora kuguhereza inka ariko akakubuza kunywa amata yazo, ariko Imana iguhaye inka iguhereza no kunywa amata yazo. Satani ashobora kuguha ibiryo ariko akakwambura apeti, ariko Imana iguhaye ibiryo iguhereza na apeti yo kubirya. Satani ashobora kuguha igitanda akakwambura ibitotsi, ariko Imana iguhaye igitanda iguha n'ibitotsi byo kugisinziraho. Rero umugisha Uwiteka atanguza n'ubukire kandi nta mubabaro yongeraho. Ingorano ya mbere Imana ihereza umuntu uca bugufi n'ubukire ni ugutera imbere muri eriya zose z'ubuzima. Icya kabiri ni icyubahiro. Icyubahiro, nta muntu ugikorera Imana ngo asoze asuzuguritse burundu, ntago bibaho. Niyo mpamvu buriya iyo ukorera Imana, iyo witanga mu murimo w'Imana, iyo uri umuntu usenga Imana by'ukuri koko, Imana igukuraho igisuzuguriro. Imana igukuraho igisuzuguriro. Ndagira ngo mbabwire yuko rekamaze masomero icyanditswe hano kiri muri Yohana 12:26. Yohana 12:26 kugira ngo nkomereze aho narengeze. Umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Buriya hari icyubahiro abantu bishakira, ariko hari n'icyubahiro abantu bahabwa n'Imana. Ugomba kubitandukanya. Buriya abantu bose hano bubashywe mu isi, hari abantu bubashywe kuko babyisabira, utanabikoze wabizira. Ariko naka ari abantu bubashywe kubera yuko ari icyubahiro Imana yabahaye. Hano Bibiliya yavuze ngo umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera data azamuha icyubahiro. Iyo uri umuntu ukorera Imana ukabyuka muri gahunda zawe z'umwaka utegura, z'ukwezi utegura, ugashyiramo ikintu bita gukorera Imana, Imana igukuraho igisuzuguriro. Imana yabwiye Yosuwa iramubwira ngo guhera uyu munsi mbakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo ukoreye Imana. Ubundi hari igihe muri Yesaya Imana yigeze kwirahira iravuga ngo icyubahiro cyanjye sinzagihundi, ariko hari abantu Imana igihereza. Iyo uri umuntu uca bugufi ugakorera Imana n'umutima wawe wose, Imana ifata ku cyubahiro cyayo ikakiguhereza. Ndagira ngo mbabwire ngo iyo uri umuntu witangiye gukorera Imana, Imana iguhereza icyubahiro cyayo. Iyo uciye bugufi ugakorera Imana, Imana nayo iguhereza icyubahiro cyayo. Rero buriya reka mbahereze ikindi cyanditswe kigaragaza noneho uburyo umuntu ashobora kwishakira icyubahiro. Mu gitabo cy'imigani ibice byaho, imigani 25 umurongo waho wa 27, Bibiliya ivuga ngo imigani 25:27, Bibiliya ivuga ngo si byiza kurya ubuki bwinshi, kandi icyubahiro abantu bishakira si cyo cyubahiro nyakuri. Iri jambo ravuga ngo icyubahiro abantu bishakira si cyo cyubahiro nyakuri. Buriya hari icyubahiro Imana iguha, hakaba n'icyubahiro wowe wishakiye. Ese niba wowe wubashywe unkurikiye kuri iyi cyano, icyubahiro ufite ni icyo Imana yaguhaye cyangwa n'icyo wishakira? Hari abantu bategeka abantu babubahe, ninzajya ngera hano mujye mukoma mu mashyi, ninzajya ngera hano mujye muhaguruka. Ariko Imana yaguhaye icyubahiro, guhagurukira umuntu si bisaba kuba yabigusabye.
Iyo ari umuntu wubashywe Imana yahaye icyubahiro, niyo ahageze ushobora kwibwiriza ukamwubaha ukamuhagurukira atari uko abigusabye, kubera icyubahiro cy'Imana kiri ku buzima bwe. Njye mbona abakozi b'Imana babyiganira ibintu by'ibyubahiro bakabirwanira bakabipfa. Iyo Imana yakubashye, nta muntu wakwambura icyubahiro Imana yaguhaye. Icyakora icy'abantu bakwihereye bo bakongera bakakikwambura, ariko icy'Imana yaguhaye nta wakikwambura. Yes, niryo tandukanyirizo rero. Rero nta muntu wakoreye Imana waciye bugufi agasenga agakorera Imana ugisoza asuzuguritse. Imana iguhereza icyubahiro cyayo. Yes, ingorano ya gatatu rero n'ubugingo. N'ubugingo buhoraho. Ni ibintu bitatu. Wicisha bugufi akubaha Uwiteka. Ingorano ya mbere n'ubukire, ya kabiri n'icyubahiro, ya gatatu n'ubugingo. Bibiliya iravuga ngo ariko si ubundi umuntu byamumarira iki kuba hano mu isi agatunga imodoka nziza, akabyara abana beza, akaruhukira mu mahoteli meza, akarya ibyo kurya ashatse, ariko akazabura ubugingo buhoraho, akazajya Gehinomu, akazajya mu muriro utazima. Byaba bimaze iki kuba hano muri iyi si utunze byose, ubona ibyo wifuza byose, ariko nyuma y'ubu buzima ukazisanga uri mu muriro utazima? Nasomye inkuru iri mu gitabo cya Luka, ntago ndi buyisubiremo yose, ariko ni Luka ibice 16 uhereye ku murongo wa 19. Bavuga inkuru y'umukire hamwe na Lazaro. Lazaro yari umutindi, yari umukene rwose, ariko umukire we yari ameze neza cyane. Ariko igihe kiza gushika Lazaro arapfa, apfuye ashyikira mu gituza cya Abrahamu. Abamarayika baramutwara bamugeza muri paradizo mu gituza cya Abrahamu. Ariko noneho umukire n'abapfuye ubuzima bwo ku isi burangiye, we ashyikira Gehinomu, umuriro uramukubita uramubabaza cyane. Noneho umuriro umuriye, arambuye amaso abona Abrahamu hakurya na Lazaro agaramye mu gituza cye. Aravuga ati, Abrahamu sogokuru, mbabarira umbwirire Lazaro akoze urutoki rwe mu mazi aza nkoze ku isonga y'ururimi, kuko umuriro urimo urambabaza cyane. Noneho Abrahamu aramusubiza ati, rero uri mu isi warubayeho neza, Lazaro abayeho nabi. None habaye icyo twita vice versa, ubu Lazaro abayeho neza wowe ubayeho nabi. None icya kabiri, hari umworera hagati yacu. Ntabwo byakunda ko umuntu yavaho turi ngo agusanga hari, cyangwa uvaho uri udusangaho turi. Ntabwo byakunda. Umugabo arababara cyane. Aravuga ati, rero niba bidakunze, kuko umuriro wari urimo kumurya cyane. Aravuga ati, mbabarira umbwire Lazaro azamuke asanga bene data batanu nasize ku isi, bihane batazansanga muri uyu muriro ndimo. Abrahamu aramubwira ati, no, ntabwo byakunda yuko Lazaro avaho turi ngo abasange. Icyakora ku isi hariyo Mose, hariyo n'abahanuzi, niba bumvira bazajya muri paradiso, ariko niba batabumvira bazagusanga muri uwo muriro. Mbonere aka kantu mbabwire mwebwe munkurikiye, nimukajye muca amazi abakozi b'Imana, nimukajye musuzugura abakozi b'Imana. Amagambo bavuga abumvira icyo abakozi b'Imana bavuga bazajya mu ijuru, abatabumvira bazajya mu muriro utazima. Imana nta yandi maboko ifite mu isi zakoresha usibye abakozi bayo. Ni Mose n'abahanuzi, bivuze abashumba, bivuze abakozi b'Imana, bivuze abapadiri n'abapasiteri. Nimubumvira muzajya muri mu ijuru, ariko nimutumva ubutumwa bwiza muzajya mu muriro utazima. Uriya mukire yabaye hapinga abakozi b'Imana nkuko benshi mudupinga, bariya ni abesikoro, bariya ni abanyabinyoma, ibyo bavuga nta proof bifite, ntabwo biriya ari byo, nta kibazo. Ariko nubwo yari umukire ntibyamubujije gupfa, nubwo nawe kandi uri umukiranutsi uzapfa, ariko mbibutse yuko hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima. Kandi ikindi, imyaka dufite ku isi ni mikeya,
ugereranyije n'imyaka tuzamara hirya y'ubu buzima. Iyo nkuru muze kuyisubiramo neza mu isome ni muri Luka 16 umurongo wa 19 kuzamura umugani Yesu yaciye w'umukire na Lazaro. Rero ndagira ngo mbasomere icyanditswe mva kuri iyi ngingo aya nayo nsorejeho iri mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri. Gutegeka kwa kabiri ndasoma ibice byaho 32. Gutegeka kwa kabiri 32 ndasoma umurongo waho wa 29 hariho nsoreza. Gutegeka kwa kabiri ibice byaho 32 umurongo waho wa 29. Iyo baba abanyabwenge baba bamenye ibi, baba bitaye ku iherezo ryabo. Iyo baba abanyabwenge baba bamenye ibi, baba bitaye ku iherezo ryabo. Umunyabwenge yita ku iherezo rye. Mose aravuze ngo niwe wanditse ibi bitabo bitanu. Aravuze ngo iyo baza kuba abanyabwenge baba bamenye ibi ngibi, ngo baba bitaye ku iherezo ryabo. Umunyabwenge yita ku iherezo rye. Iyo umuntu ari umunyabwenge aba mwisa bizi ko azayivamo. Iyo umuntu ari umunyabwenge akabona muturanyi wapfuye, uwo biganya apfuye, uwo bonsibere rimwe apfuye, isa apfuye, nyina apfuye, aravuga ati ariko ziko nanjye nzapfa. Buriya njyewe umitishijemo kujya mu birori no kujya ku kiriyo, najya ku kiriyo. Kubera iki? Iyo ugiye ku kiriyo mu mutwe uhita wibuka yuko nawe uzapfa, bigatuma urushaho gutegura iherezo ryawe neza. Niba hari abantu ahantu abantu bakwiye gukura isomo ni ku kiriyo. Kubera iki? Iyo ubonye umuntu wari uzi neza neza ukamubona aryamye mu mva, ubuzima bwo ku isi bwarangiye, uravuga uti ariko ziko nanjye hari igihe nzaba nyiryamyemo. Bituma ugerageza kwitwara neza muri buno buzima turimo. Umuntu umwe yanditse ijambo aravuga ngo ugerageze kwitwara neza muri buno buzima kugira ngo tutazabeshya kumva yawe. Hari igihe umuntu yitwara nabi abantu bakavuga ibintu babeshya kumva ye, kubera ko bavuze ibyo yakoraga byasa naho ari ukumushinyagurira. Ariko nshuti mudukurikiye, guca bugufi ukubaho uwiteka, ingororano ya mbere ni ubukire, iya kabiri ni icyubahiro, iya gatatu ni ubugingo buhoraho. Ni iki kintu wifuza muri buno buzima? Kitari ubukire, kitari icyubahiro, icya gatatu n'ubugingo buhoraho. Dore ikintu tuzarusha abandi batizera Imana. Hano mu isi kuba umukire birashoboka, ushobora no guhemuka ukiba ugatera imbere ugakira. Hano mu isi ushobora gutegeka abantu kukubaha kandi bigakunda. Ariko hari ikintu kitazashoboka, nta mupagano uzabona ubugingo buhoraho keretse naca bugufi akakira Umwami Yesu. Bible iravuga muri Yohana 14 umurongo waho wa 6 ngo Yesu yaravuze ngo ni njye nzira, ni njye kuri, ni njye bugingo, nta uzajya kwa data atari njye wumujyanye. Shuti, nta yindi shortcut, inzira ni Kristo wenyine. Ndagusaba wowe nkurikiye hano kuri iyi televiziyo, wakira Umwami Yesu, wakira agakiza. Kuba uri umukire ntibihagije, kuba ufite icyubahiro ntibihagije, ukeneye n'ubugingo buhoraho nyuma ya buno buzima. Imana ibahereze umugisha. Murakoze kuntega amatwi. Nababwiraga ingororano eshatu. Imana ihereze umuntu uca bugufi akubaha Imana. Imana ibahe umugisha. Reka mbasengere. Mana yacu, ndagushimiye kubwo ijambo ryawe, ndarekeye ariko wowe mwuka wera ukomeza uvugane n'abantu bawe. Ndasenga nyagasani kugira ngo umuntu wese wumve iyi mesaje ye kumusiga nk'uko imusanze, igira ikintu ihindura mu buzima bwe. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu.